Messi yaravuze ngo ntabwo nkeneye imisatsi myiza, inyogosho idasanzwe, ntabwo nkeneye umubiri mwiza ngo abantu babone ko ndi boga. Icyo nkeneye ni umupira ku kirenge cyanjye, ubundi nkakwereka icyo nshoboye gukora. Yaranavuze ngo ku ruhande rwanjye ngerageza gukora uko nshoboye kose kugira ngo ubuzima bw'abantu burusheho kuba bwiza, cyane cyane abana bafite ibibazo ku isi yose. Aranavuga ngo kuba icyamamare muri iki gihe bimpa amahirwe yo gufasha abantu babikeneye, cyane cyane abana. Messi yaravuze ngo iyi niyo mpamvu ntakunda cyane kujya mu birori, nuko buri gihe nzirikana ibitambo natanze kugira ngo mbe umutsinzi. Kuba umutsinzi kwanjye mbikesha kwigomwera aha. Namenye ko intsinzi yose wageraho muri ubu buzima isaba igitambo cy'ububabare. Nta kintu na kimwe kinejeje wapfa kugeraho mu buzima kitaturutse mu bubabare. N'umubyeyi kugira ngo yibaruke umwana bimusaba kubanza kumva ububabare, ibise. Nta gihe cya zahabu uzabona kitari uyu munsi, nta n'umunsi mukuru uzabona uruta none. Ishimire buri munsi nk'aho ari wo wa nyuma, kubera ko hari igihe bizaba impamo. Buri kanya kose ubonye ni zahabu. Aranavuga ngo wibuke ko utazigera ugera ku rwego rwo hejuru kurenza uko wowe ubwawe wabyishyizemo. Ntushobora kurenga uko ubitekereza, ntabwo bibaho. Niyo mpamvu rero kurota ni ubuntu, utekereza binini. Ugera mu kubara iminsi, ahubwo byaza umusaruro buri munsi. Kandi burya umwaka mushya utarimo wowe mushya biba ari amatariki gusa. Messi rero ari mu bantu bizera ko intsinzi buri gihe isozwa n'akitso aho kuba akadomo. Messi yaravuze ngo ntabwo nkeneye imisatsi myiza, inyogosho idasanzwe, ntabwo nkeneye umubiri mwiza ngo abantu babone ko ndi boga. Icyo nkeneye ni umupira ku kirenge cyanjye, ubundi nkakwereka icyo nshoboye gukora. Yaranavuze ngo ku ruhande rwanjye ngerageza gukora uko nshoboye kose kugira ngo ubuzima bw'abantu burusheho kuba bwiza, cyane cyane abana bafite ibibazo ku isi yose. Aranavuga ngo kuba icyamamare muri iki gihe bimpa amahirwe yo gufasha abantu babikeneye, cyane cyane abana. Messi yaravuze ngo iyi niyo mpamvu ntakunda cyane kujya mu birori, nuko buri gihe nzirikana ibitambo natanze kugira ngo mbe umutsinzi. Kuba umutsinzi kwanjye mbikesha kwigomwera aha.